Uyu mukino ukuntu uteye, uzajya ufatamo akantu hano hagati nka gutya, ugakuremo aho ushaka hose ubona koroshye, uze ugatereke hejuru, ubundi ubone gusoma ku kivuguto. Njyewe reka nuzuze kubera ko hano ari mu rugo. Oya man, ntabwo bishoboka ibyo bintu. Akose bite? Ntabwo nabyemera. Ukagakuraho witonze, ukagashyira hejuru, ubundi ukanywa ku mata. Yego, nk'uko nguko mbese. Nanjye nkuremo kandi nitonze, ubundi nsome pe. No gusomaho ntabwo ari kugutomera. Kiyazi kwanza. Ariko uracyumva ikivuguto? Ikivuguto cya Masaka. Masaka Farms. Ikivuguto kiraryoshye. Ubusanzwe uziko najya nkunda ikivuguto. Iki ngiki nanjye cyararyoheye cyane. Ndumva kiryoshye ku buryo. Litiro imwe, litiro eshatu, litiro eshanu, zose ziba zihari. Dore uyu munsi turasabana kandi nta n'umwe usigara. Bakuramo akahe? Aha. Uzi ko ndi tayari.